Icyumba sinzi niba yashyizemo ibiki, hari hashyushye pe. Abarambwiye ngo biba byiza wakwambara agakabutura n'agapira, maze tujezi bari two nambara kubyambara. Ikabona mudaraje arafunze, ahita akuramo ayisigiye imbere yanjye. Nawe uhita udemara. Ntabwo nademaye, yarambwiye ati: "Ibyo bintu ni ibiki?" Umuntu wese Uratokesha. ngo n'ubu uzanshaka, ngo n'ubundi ngo nta kibazo, ngo nta kibazo ushaka, ngo urebe ku ruhande. Mpita nimerera gutya, tumugumira gutya, ajya kumva mbona ndi hejuru. Kuri hejuru? Eh. Ahita nyine yigeze. Ibitekerezo mba numva nanasambanye. Hasi ubwo aragusambanyije? Eh. Ari we ari aho. Aje ku ngufu. Ubu mubwo mufata ku ngufu, we ntabwo wabishakaga se? Ntabwo nashatse. Kandi mwarabikoze. Iyo mwarabikoze nyine, wowe nawe. Kubikora se nabishakaga? Ah, ba, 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 ba. Imana mu ijuru, Imana yanyikiye icyaha nari umuntu. Ese wumvise hari ikibazo kirimo? Kitarimo. Kuva icyo gihe nta mahoro mfite, numva mu ijuru ngubu baranditse n'ibyaha byanjye ngo 500. Niba werekana n'ibyo by'ijuru, ubanza wumva icyo ndi kukubwira, man. Ijuru sindi uri kubajije, ndi kukubaza iyo uri mu gikorwa wumva nta kibazo kirimo. Nta kintu, ikibazo kihe? Ntabwo wishimye? Ubwo narishimye cyangwa nayo yafashe ku ngufu mbabaye. Wallahi pe, nzamugurira akantu, najyaga nkubwira ngo ngujyane. Ajya unyumvira n'ukuri kw'Imana, uza mu gakara mu biki? Icyo kureba guzwa none, reka papa waze no mu muhanda mbwire ko wabikoze. Eee, mugabo, umwana wanjye usigaye uri umusambanyi. Ariko ubona turi inshuti ukagira ngo sindi umusazi. Eh, ujya urasara? Kujya wakifata ukabwira mama wanjye ko nasambanye njyewe. None wansarana nkahita mbishyira hanze byose, uranze nawe. Nawe uri kwikina ntiwabikora. Mihigo.